Rayon Sport Isaro Ginyanza Ndiji baji angiri nina wanja nukutinda Nisi kwa jikundi wa chandabele kumufati mwa rubanda Nima mjia mwanda waisa mwazofa na wanja na wanyama kurubani hatu Ndi kuba sonje tibakunzi ba Rayon yacu TV nkuko bisanzwe rero kuri Rayon yacu TV twa tofite amakuru menshi akomeje kugenda avugwa mu ekipe ya Rayon Sport ekipe dukunda ekipe imana twihereye gikundiro cy'abanyarwanda ekipe Rayon Sport yakomeje kugenda avugwa mu byinshi ariko kuri ubu ngubu igikomeje kugenda kigarukwaho ngo nuko ubuyobozi bw'ekipe Rayon Sport ngo bwaba businziriye ngariko ngo kandi ngo hari icyo bokeje nkuko yakomeje kugenda bitangazwa na benshi bakurikirana ekipe Rayon Sport ngo nuko ubuyobozi bw'ekipe Rayon Sport hari icyo bwaba bwizeye inyuma cyane cyane ariko ngo kizashimisha abakunzi ekipe ya Rayon Sport. Icyo ni igiki rero ibyo byose tukomeza kubirebera hamwe muri iki kiganiro dukomeza kuza kugenda turebera hamwe amakuru yose akomeza kugenda avugwa mu ekipe ya Rayon Sport. Ekipe ya Rayon Sport kandi ikomeje kugenda ivugwamo abakinnyi batatu nk'uko twakomeje kugenda tubivugaho yuko bamwe muri bo baba ndetse ngo bari Kigali aho ekipe ya Rayon Sport yiteguye yuko nyuma ekipe ya Musanze cyangwa se nyuma ekipe yuko ekipe ya Rayon Sport ikinira Musanze igakina na AS Sport Kigali bamwe muri abakinnyi rwose bazahita bakomeza imyitozo n'ekipe ya Rayon Sport bitegura umukino ekipe ya Rayon Sport igomba kuzakina muri ekipe ya Vipers ku munsi wa Rayon 2. Tugira abantu badukurikiye ko groupe nziza cyane rwose groupe ushobora kuba nk'umukunzi wa Rayon Sport groupe ishobora kugufasha cyane cyane ku bantu badakunda ama groupe abamo amatiku cyangwa se groupe harimo abantu baganira nta kinyabupfura ushobora kujya muri groupe bitarewe twifuza iyi ni groupe nziza cyane irimo abagabo bakuru ndetse aba mama abasore n'inkumi rwose bakuru baganira mu kinyabupfura anga akaba ari groupe y'abakunzi ba Rayon Sport ngo biyemeje gushyigikira ekipe ya Rayon Sport ngo ndetse no mu mwishima abapa rwose bazakomeza kugenda bayibera urumuri ni groupe nziza cyane rero buri mukunzi wese Rayon Sport yakwifuza kubamo ariko kandi ni groupe ishyigikiye ekipe ya Rayon Sport ni groupe byibuze buri kwezi igira kandi ishyira kuri konti y'ekipe ya Rayon Sport yingi rero ushaka kuyibamo watangira kuri 0788 4 6 5 99 ushaka gushyigikira ekipe ya Rayon Sport ushaka kandi akanyenyeri 172 urwego ese ugakurikiza amabwiriza anga kandi ushobora no kwiyandikisha ku ekipe ya Rayon Sport ukajya ubasha kubona amakuru agezweho mu ekipe ya Rayon Sport cyane cyane ariko ku bikorwa bigiye kubaho cyangwa se ku bikorwa bigiye gukorwa mu ekipe yawe ya Rayon Sport aho ubasha kwibona kuri telefoni yawe igendanwa binyuze kuri kode yawe baba baraguhaye igihe uba wari iyandikishije sibyo gusa rero kandi ushaka kuba muri fan club iyariyo yose ushaka kutwandikira kuri 0788 4 6 5 99 aho tugufasha kujya muri fan club wifuza kuri ubu ngubu rero hari fan club nayo nziza cyane rwose buri mukunzi wa Rayon Sport yakwifuza kubamo yitwa ijwi ry'abariyo senior iyi ngiyo ushaka kuyibamo nabwo watwandikira kuri nimero tugakomeje kugira turi haruguru ubundi tukagufasha kujya muri iyi groupe ya ijwi ry'abariyo senior irimo abagabo bagiye batandukanye nka ba bashatse n'abandi rwose bakomeza nabo kugenda rwose bashishikariza abakunzi ba Rayon Sport gukomeza kubagana kugira ngo bakomeze biyubakire ekipe yabo ekipe ya Rayon Sport Liga kandi tubonera gusuza abantu bakomeza kugenda batwerekaho turi kumwe 5 kuri 5 abantu bagiye batandukanye bari hirya no hino mu gihugu cyane cyane kandi n'abari hanze y'igihugu rwose rero yacu TV ntabwo yabarengeje ingoyi rwose mujye mukomeza kugenda mudukurikirana ariko kandi mwibuke gushinga n'abandi bari hanze y'igihugu kugira ngo bajye babasha gukurikirana amakuru yabo cyangwa se amakuru ikipe yabo ku gihe hano kuri rero yacu TV Reka dusuze umuntu ukomeza kugenda dukurikirana atwereka ko turi kumwe muri South Africa uwitwa Muzungu na rwose Imana ikomeze kugenda ikurinda igere ibihe byiza sibe gusa kandi reka dusuze Emerance ndetse na Isaac abanga bakaba ari abakunzi ba Rayon yacu TV bibera i Rubavu aho bakomeza kugenda batubwira ati rwose Modric tuba turi kumwe nawe 5 kuri 5 ukunda sibo gusa kandi reka dusimire kandi tunasuhuze uwitwa Joas Ndabarinze iyo ngiyo majyaruko ndetse na DJ Pazo iyo ngiyo mu byangabo mukomeze kugenda mugira ibihe byiza kandi Rayon yacu TV namwe ibahoza ku mutima reka dusuhuze uwitwa Emishimiye ndetse n'abandi bagiye batandukanye nka Emi cyangwa se n'abandi bagiye batandukanye nka Dani Mugenzi mukomeze kugenda mugira ibihe byiza bariketete ibihe byiza Uwizeye Jean Bosco ukomeze kugenda ugira ibihe byiza n'abandi batandukanye ukomeze kugenda batwereka ko turi kumwe 5 kuri 5 iyi ni Rayon yacu TV nge ndi Modric reka tukwereke mu kanya turebera hamwe ayo makuru akomeza kugenda avuga ngo ikipe ya Rayon Sport ko ubuyobozi bwa Rayon Sport ngo bwababwiryamiye butuje ngariko ngo kandi bufite icyo bwokeje Kahajuraho mbengarambi Urawa butugomezi rawurutiri ali Byari
biteganyijwe ko ku itariki 19 shampiyona yagombaga gutangira Rwanda Primus National League, ariko kuri ubu ngubu haravugwa ko iyi shampiyona yaba yatewe ipine cyangwa se ikegezwe imbere, ikavuga yuko ikipe y'u Rwanda izabanza kina umukino ifite imbere yayo, umukino izakinira ihuye ubundi ikipe cyangwa se shampiyona ikabona kuba yatangiye. Niko bimeze kugira ngo ariko ko ku itariki 19 byanze bikunze ahangaha imiryango yo kugura no kugurisha abakinnyi hano mu Rwanda izaba yamaze gufungwa. Byumvikana ko rero ekipe ya Sport y'abyo byose ku itariki 19 izaba yamaze gufunga imiryango, bivuze ko ku itariki kandi 15 oge ekipe ya Sport izaba ikina umukino wa Rayon Day, igomba kuzaba ifite abakinnyi bayo bose uko ari 27, nkuko yakomeje kugenda ibitangaza ko sezon itaha izakoresha abakinnyi 27 muri faze ari mu gihe muri faze ari turu kandi bishoboka ko ekipe ya Sport ishobora kuzongeramo abandi bakinnyi batatu. Kuri ubu ngubu rero ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ngo ntabwo buryamye cyangwa se ngo ntabwo butuje, nkuko benshi bakomeza kunyuma bavuga ko ubuyobozi bwa Rayon Sports ngo bwa buryamye hari icyo bwokeje, ariko kandi andi makuru akavuga ko ikipe ya Rayon Sports ayo madiru ngo ishobora kuba yararangije, ariko ku barebana na rutahizamu ndetse n'uduca ku ruhande, ahubwo ngo igisigaye kuri ikipe ya Rayon Sports ari ukuganiriza umuzamu ushobora kuza mu ikipe ya Rayon Sports. Umufana w'umwaka rwarutabura benshi mu bakunzi ba Rayon Sports n'ikipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda ivugwamo abakinnyi batandukanye rwose bakomeje kugenda bavuga ko ibiganiro ndetse ngo byarangiye muri ikipe ya Rayon Sports ko igihe cyose cyose abakinnyi bagomba kwinjira mu ikipe ya Rayon Sports, ariko abakunzi ba Rayon Sports ngo hari icyo batari kwemeranya n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports aho bwibanze ku bakinnyi baca ku mpande, ariko bakibagirwa ko ikipe ya Rayon Sports ikeneye full striker cyangwa se nimero 9 wanyawe, cyane cyane ko ngo kuri ubu ngubu uwitwa Musa Eseno babona yuko atari rutahizamu ushobora kubageza ku gikombe cya shampiyona ndetse no mu mikino nyafurika nkuko bakomeza kugenda babitangaza, bati rero kuri ubu ngubu dukeneye full striker cyangwa se nimero 9 wuzuye. Tube basera ugenda amahanga tuyahige. Ikipe ya Rayon Sports ikomeje kuvuga ko uwito Emmanuel Arnold okwi rwose uyu nguyu byarangiye 100%, nkuko benshi bakomeza kugenda bitangaza, nkuko kandi bikomeza kugenda bigaragara yuko uwito Emmanuel Arnold okwi ngo byanze bikunze umwaka utaha azaba ari mu ikipe ya mbara ubururu n'umweru ekipe ya Rayon Sports. Kuri ubu ngubu rero uyu Emmanuel Arnold okwi ukomeje kugenda avugwaho byinshi, ariko ngo uyu nguyu akaba ari inshuti ya Harimbo Francis Christian bamenyaniye cyane cyane muri Kiyovu Sports, ngo kuri ubu ngubu rero ngo byanze bikunze ngo yamwijeje yuko azaba mwambara igitambaro ayoboye ekipe ya Rayon Sports. Niko bimeze kugenda bivuga rero ko uyu nguyu umukinnyi akomeza kugenda avuga ko ekipe ya Rayon Sports rwose byanze bikunze agomba kuyibona. Ni mu gihe ikipe ya Kiyovu Sports nayo yayihaye promise ababwira ko byanze bikunze agomba kuzatsindira Kiyovu Sports ngo nibamutegereze, gusa ariko andi makuru akavuga ko mu ikipe ya Rayon Sports mu byamaze kurangira ngo ndetse bemenyejwe ko $4,000 azajya bihembwa buri kwezi. Ni mu gihe kirebana na Rukitema yababwiye ko wenda Rukitema bayireka, ariko bakamenya ko bazajya bamuha $1,000,000 za buri kwezi mu ikipe ya Rayon Sports. Ibindi ngo bamaze kubyumvikanaho ku buryo byanze bikunze uyu Emmanuel Arnold okwi uca kuri 7 ashobora kuza bari gukina 7 mu ikipe ya Rayon Sports iyi ngiyi imaze iminsi ikinaho umwana bita Arsene. Kuri ubu ngubu rero ngo uwitwa Emmanuel Arnold okwi ashobora kuza baca ku ruhande rumwe, mu gihe Onana ashobora kuza baca ku rundi ruhande, benshi bakemeza ko ngo azaba ari ubusatirizi butyaye nkuko bikomeza kugenda bivugwa, gusa ariko uwitwa Ndize Samuel ngo igitambaro agomba guhita agishyikiriza uyu mugabo Emmanuel Arnold okwi. Ni bikomeza kugenda bivugwa ko rero diru ya okwi ngo yarangiye kera cyane rwose, uyu nguyu ngo byanze bikunze kuri Rayon Day ngo niho umukino agomba kubanza gukina we wa mbere muri ikipe ya mbara ubururu n'umweru, ndetse ngo abakunzi ba Rayon Sports rwose bakaba bazanezezwa no kubona uyu rutahizamu cyangwa se uyu muwinga uca ku mpande cyangwa se akaba yakina n'icumi ari gukina mu ikipe ya Rayon Sports. Siwe gusa rero ukomeje kugenda avuga muri ikipe ya mbara ubururu n'umweru cyangwa se iri saro ry'i Nyanza. Rayon Sports isaro ry'i Nyanza n'igipangira andi makuru agera kuri Rayon yacu TV navuga ko umukinnyi bita Rompala Bokamba uyu nguyu nawe ngo diri ishobora kuba yarangiye mu ikipe ya Rayon Sports, ndetse ngo ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ukaba bwaramubwiye ati rwose uzaba witonze nta kibazo, aho tugukeneye cyane ni kuri Rayon Day, aho dushaka kwereka abakunzi ba Rayon Sports ko dufite ekipe nkuko bakomeza kugenda bitangaza cyangwa se nkuko bikomeza kugenda bitangazwa n'abakomeza kugenda kwikena hafi amakuru, nuko uyu mukinnyi Rompala ubishobora kuba byararangiye ngo ndetse ngo byanze bikunze uyu Rompala abenshi bakomeza kugenda banemeza ko uyu
amafaranga ari mu Rwanda ahonge indege ishobora kuba yaramuzanye ndetse ngo agahita afata indi cyangwa se agahita afata imodoka imwerekeza ahantu runaka nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa n'abari hafi b'ikipe ya Rayon Sport nuko umukinnyi Bakamba Lopala uyu nguyu nawe rwose ngo ari umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport ijana ku ijana bidasubirwaho uyu Lopala ngo akaza bari mu ikipe ya Rayon Sport ngo ndetse uyu nguyu nawe byanze bikunze ngo akaza bari mu busatirizi bw'ikipe ya Rayon Sport uyu ni umukinnyi ufite ubushobozi bwo kuba yaca ku mpande kuri 7 cyangwa kuri 11 ariko kandi nawe akaba afite ubushobozi bwo guca ku 10 nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa na benshi bakomeza kugenda bakurikirana hafi uyu mukinnyi Lopala Bakamba bemeza ko ari umukinnyi mwiza cyane ariko kandi ibikomeza kugenda byibazwaho binatekerezwa cyane n'abakunzi ba Rayon Sport ikipe ya Rayon Sport irikomeza kugenda yubaka kandi ariko ngahika ku 9 aho rwose hakomeje kugenda haba ikibazo gusa ariko ngo ikipe imeze neza buri wese ashobora gutsinda nk'uko bakomeza kugenda bivuga ko ikipe ya Rayon Sport igiye ifite Jules Urimwengu ndetse na Michael Salpong abo bose bashaka gutsinda mu gihe kandi umwe bashaka gukina ku 9 undi agakina ku 10 ati rero gihe wafite nimero 10 myiza nta kabuzo rwose na nimero 9 ashobora gutsinda cyane ko bavuga ko nitwa Musa Yeseno nawe kireba no kureba mu izamu ngo ari ibintu bye nibikomeza kugenda bitangazwa rero ko byanze bikunze Emmanuel Arnold Okwi azaba ari mu ikipe ya Rayon Sport ari kapiteni wayo aca ku ruhande rumwe mu gihe Will Esson Onana azaba aca ku rundi mu mugongo w'umwataka cyangwa se inyuma w'umwataka hari Lopala Bakamba ku 9 nk'uko bisanzwe akaza baje ari umukinnyi Eseno ugifite amahirwe menshi yo kubakina ku 9 ikipe ya Rayon Sport imagine kandi ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda ivugamo umuzamu mushya seyamwise neza uwonise kamana nubwo bikomeza kugenda bivuga ko umuzamu Kwizera Olivier mu ikipe ya Rayon Sport ngo ishobora kuba bitaragenda neza cyangwa se uyu muzamu Kwizera Olivier bitarakunda mu ikipe ya Rayon Sport dore ko umutoza Harinyigo Francis Christian avuga yavuze ko uyu muzamu Kwizera Olivier atari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sport ariko benshi bakomeza kugenda bavuga ko uyu Kwizera Olivier ashobora kuzabonekana none mu izamu ikipe ya Rayon Sport cyane ko ikipe ya Rayon Sport kuri ubu ngubu ngo ikeneye umuzamu ariko kandi andi makuru akavuga ko umutoza Emmanuel Pacquiao akomeje kugenda mwifuza muri Kuwaiti bivuga ko rero igihe atajya muri Kuwaiti uyu Kwizera Olivier dushobora kuzongera kumubona mu ikipe ya Rayon Sport nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa n'abari hafi y'ikipe nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa n'abari hafi y'ibiganiro by'ikipe ya Rayon Sport ndetse n'uyu muzamu Kwizera Olivier aho bivugwa ko Kwizera Olivier ashobora kuza mu ikipe ya Rayon Sport agafatanya na Hategekimana Adolphe kubera ko ikipe ya Rayon Sport ngo kuri ubu ngubu n'ubundi ngo ikeneye umuzamu abenshi bakabona ko kuza umuzamu w'umunyamahanga rero ngo byaba ari ikibazo mu ikipe ya Rayon Sport ikeneye kwatakisha cyangwa se gushyira ubusatirizi bw'abantu batanu imbere ukongera usaruye uzaburi hagati ati rero byaba ari ikibazo ku ikipe ya Rayon Sport iramuzanye umuzamu w'umunyamahanga akaba ariyo mpamvu batangiye kugenda batekereza kuri Kwizera Olivier ubururu n'umwera amasumbu uko ari igise ngo yakomeje kugenda agorana muri ikipe ya Rayon Sport Kwizera Olivier bikomeje kugenda bivuga ko rwose ibiganiro nawe birimbanyije ni ikipe ya Rayon Sport mu gihe kandi ikipe ya Rayon Sport yari iri mu biganiro n'umutoza muhita Jonathan Ndahimana uyu nguyu akaba afatira ikipe ya Namungo ariko andi makuru aza kugera ku ikipe ya Rayon Sport bivuga ko ni ikipe ya Namungo ngo yifuza ko yamwongera amasezerano ibi biza gutuma rero ikipe ya Rayon Sport isa nkaho irekuye kandi nanone bakongera bagatekereza bati kuzana umuzamu w'umunyamahanga dukeneye ba rutahizamu cyangwa se abantu batsinda ibitego atahanga rwose byaba sakirire ko ahangaha rero ekipe ya Rayon Sport nk'uko ikomeza bitangazwa yuko uyu Kwizera Olivier ari mu biganiro ekipe ya Rayon Sport ni mu gihe kandi ekipe ya Rayon Sport benshi batangiye kugenda bibaza ku mukinnyi bita Ndize Samuel ndetse n'uwitwa Ngendahimana Eric ndetse na Hirwa Jean de Dieu abazaba ari gukina mu mutima wa defense y'ikipe ya Rayon Sport cyane ko abakunzi ba Rayon Sport bakomeza kugenda babona ko urwego rwa Ndize Samuel rwose ruri hejuru cyane aho abakunzi ba Rayon Sport bavuga ko nta kibazo babona mu bwugarizi bwa Rayon Sport cyangwa se mu mutima wa defense ku birebana n'abakinnyi bane ekipe ya Rayon Sport ifite mu mutima wa defense yaba Mitima Isaac turuze kuba tubona ndetse n'abandi bagiye batandukanye bagiye barimo Ngendahimana Eric ngo twakomeje kugenda tubigarukaho Hirwa Jean de Dieu ndetse n'uyu mukinnyi Samuel Ndizeye ubu ngubu ari we kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport benshi bemeza ko ikipe ya Rayon Sport mu bwugarizi urebye imeze neza ndetse no muri Mediane imeze neza ahasigaye ari ku gice cy'ubusatirizi naho bemeza ko atari ikipe mbi ishobora kuzaba ari ikipe iryana nk'uko bigaragara rero ku bakinnyi bari gukina kuri uyu munsi cyangwa se muri iyi minsi abakinnyi bashobora kuzakina mu ikipe ya Rayon Sport bakaza bari abakinnyi batari
barenze batatu nkuko bikomeza kugenda bigaragara kuko ngo harabakinnyi batanu ngenderwaho bari hanze kongera abandi bakinnyi batatu bazaza bakiyongera muri ekipe ya Rayon Sports ubwo bivuze ko abakinnyi batatu bandi bashobora kuzabanzamo ari Osarue cyangwa se abandi bakinnyi bari gukina kuri bazabanzamo ari Onana ndetse n'abandi bagiye batandukanye bari gukina muri ekipe ya Rayon Sports ngo bari ku rwego rwo hejuru cyane cyane ariko abenshi bakakomeza kugenda banasabira umwana bita Arsene ko ashobora kuzabona umwanya muri ekipe yambara ubururu n'umweru ndetse n'uwitwa Mbirizi Eric ngayo ngo rero iyi Rayon TV amakuru ya Rayon Sports nakagaruka.